Okay, uyu munsi rero tukaba tubazaniye ikimera cyitwa kayote. Kayote, igishayote, bakunda kubyita ngo ni ibishayote cyangwa se kayote. Murabona mwitegereje imbuto zacyo ukuntu ziba zimeze, ngira ngo murarubona ni uko ruba ruteye. Tukita kayote, gifasha mu kuyungurura nacyo, kiba cyifitemo amazi, gifasha nacyo mu kuyungurura. Ngicyo kiba kimeze nk'ubwoko bw'amadegede, ariko none atari amadegede. Cyagufasha kongera amazi mu mubiri, cyagufasha kongera amazi mu mubiri mu buryo buri karemano. Ni cyiza cyane, cyagufasha cyane ufite ibibazo byo kubura amazi. Wakoresha iki ngiki, dore imbuto zacyo ukuntu ziba zimeze, ngira ngo murazibona. Ngicyo rero ni kayote, ngira ngo ugize aho ukibona rwose urabona ko wahita ukimenya, ni uburyo kiba giteyemo kayote. Kayote akaba ari ikiribwa cyiza cyane gifitemo amazi ahagije, igihe cyose ukeneye kurya ibintu byakongera amazi mu mubiri ukaba wacyifashisha kandi kikakugeza ku mazi meza adafite ikibazo. Dore ngicyo uko kiba kimeze, ngiyo rwose kayote bita kayote, ngira ngo murayibona neza ukuntu iba imeze.